Shalom ndabasuhuje aho muherereye hose mu izina ry'umwami Yesu Kristo ubuntu n'amahoro bye bibane namwe ndagusengeye uyu munsi ukubera uwo kuzamuka ukubera uwo mucyo mwinshi no kuronka kwinshi ineza y'Imana ikorweho mu buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo dushimye data udahwema kutugirira neza kuko ariko ateye kandi Imana ishimwe ko bitazahagarara bizahoraho iteka ryose. Siyo hari ikintu kimwe ushobora kwiringira ni ikintu kidahinduka. Na umbwire kidahinduka ni iki? Umaze kubona ibintu byinshi byagiye bihindagurika. Ineza y'Imana ntago ihinduka. Urukundo rwayo ntiruhinduka, imbabazi zayo ntizihinduka. Mbese Imana ni ihinduka. Nyo nyine yo kwiringira kubera ko idahinduka. Ibihe birashira ibindi bikaza ariko hari ikidahinduka. God is immovable. The unchanging God. Imana idahinduka. Imana takwimura. Imana ihora ari yayinde kuri twebwe. Turi kubona iby'imbabazi zayo by'umwihariko hano muri Mariko igice cya kabiri umurongo wa 18 buryo abantu bari bavunwe no kwiriza ubusa bashaka iyo mvune yabo isangirwa n'abigishwa ba Yesu. Ese byari bikwiye kubavuna? Nago byari bikwiye kubavuna. Bagomba kuba bishimiye kubikora kuko ari umugisha kuri bo, ariko ibintu bitangiye kuba imvune, intambara, wumva bibishye. Then Yesu yaravuze ngo umutwaro mwikoreza nturushya kandi ntabwo no kumukorera umutwaro yikorera umutwaro twikoreza ntabwo uremereye no kumukorera nibiruhije. Niba rero binyuranye nuko kuri ubwo abashaka kuvuga ngo ibyo mwikoreye nibyo muri gukora si ibyanjye. Icyo gihe abigishwa ba Yohana n'abafarisayo birizaga ubusa, ba practicing ngo kwiriza ubusa, nkuko navuze ngo abantu ku isi yose benshi mu mico myinshi itandukanye bagiye bakoresha kwiriza ubusa, ariko bakoreshaga kwiriza ubusa nko kubabaza imibiri yabo. Twigeze kubivugaho gake, ntabwo ndi kwigisha kwiriza ubusa nk'aho ari cyo cyigisho muri rusange ngo nzenguruka ahantu hose mbereke igitekerezo nyamukuru cyarimo, ariko ndi kukoresha iyi mirongo turi duhuye nayo. Muri iki gice cyose twatangiye, igice cya kabiri twatangiye guhera ku murongo wa mbere, nerekana ko imyumvire n'imitekerezo kwiriza ubusa yamye ari ikibazo. Ko abantu bagerageza gukoresha kwiriza ubusa ngo Paul abivuga mu Bakorosayi, avuga bicisha biyima iby'umubiri ngo nibigirira imbaraga zo gukiza irari ry'imibiri yabo. See, you can only make yourself your body weak. Ushaka kugira umubiri wawe. Urumva abantu benshi batekereza ko kubikora bituma uba strong in the spirit, ukomera mu mwuka. Well, ye sukuri kuzuye, sukuri kuzuye kubera ko reka mvuge uko kuri, you know, niba witeguye kubyumva, ntabwo ugukomera mu mwuka biterwa n'uko utarya kumubiri. Ndi kuvuga umubiri, body, le corps. Ntabwo ndi kuvuga chair, la chair.
the canality byo bibiliya yita umubiri ariko adashaka kuvuga uyu mubiri ahubwo ashaka kuvuga imitekerereze yaguye iyo myitekerereze njyahabi nago look ntabwo mu mwuka umuntu akomezwa no kutarya mu mubiri sinzi niba wumva ntabwo umuntu akomezwa mu mwuka ngo nuko atarya atariye mu mubiri ahubwo ubwo niba agiye gukomera mu mwuka araza gukomezwa mu mwuka nuko umwuka wariye niburye sinzi niba mwumvise icyo mvuze niba umuntu agiye gukomera mu mubiri yo ubusanzwe urya ibiryo bisanzwe umubiri wawe urakomera mbese ugira sante ntabwo rero gukomera mu mwuka biterwa no kutarya mu mubiri ahubwo biterwa n'ibyo kurya urya mu mwuka uri kumva ngira ngo icyo ndi kuvuga so kubw'ibyo ikibazo rero ni kiri mu kwicisha umubiri inzara ngo utekereze ko ari bwo buryo butuma igice cy'umwuka gikomera ya ahubwo uburyo uwo muntu w'imbere agaburirwa nicyo kingenza so hari igihe abantu bashobora kuzimirira mu mihango n'imigenzo bibwira yuko ari byo bintu bihanitse noneho bagasanga nta n'umumaro byaje kubagirira you can weaken your body ushobora kugira umubiri wawe ukaba weak ariko ibyo nibivuze ukagira intege nke ariko ibyo nibivuze yuko umuntu w'imbere yakomeye umuntu w'imbere akomezwa n'iki akomezwa no kugaburirwa ni ibihe byo kurya umuntu w'imbere arya ubwoko bumwe bw'ibyo kurya yitwa manu yavuye mu ijoro ibyo kurya wa mutsima w'ubugingo umutsima w'ubugingo ninde Yesu aravuze ngo ninge mutsima wavuye mu ijoro akomezwa na Kristo biravuga ngo iki ngo niwe umubiri wose ukuraho gukura kwawe niba utarya Kristo consistently umunsi ku wundi ushobora kuzicisha inzara ukavanamo kurwara uti utakomeye mu mwuka o kuzabisuzuma urebe uburyo bwose wabikoze se wahise wazamutse ku rwego watekerezagaho bisuzuma you see kimwe mu bibazo by'abizera nukudatekereza kabiri mvuze kudatekereza kabiri ubwo ni to think again kongera gutekereza ku byuzi si Yesu yirije ubusa na Paulo yigeze yarabikoze n'intumwa n'abantu n'ibindi byose dushaka kuzenguruka hose tukabona ikingenzi kiri mawo ariko icyo ndi kuvuga hano ari nacyo kiraha ni ugutekereza kwiriza ubusa uburyo dutekereza kwiriza ubusa ni ikibazo gikomeye kuko tubibonamo dushaka no kubihindura nk'umuyoboro nkaho dushaka no kurangiza tubiramya dutekereza ko ari ikintu cyo kuramywa kurusha Kristo uziko ushaka gukoresha gusenga cyangwa kwiriza ubusa bigahinduka ikigirwamana ikintu uramye utagikoze ukumva nta busabane ufitanye n'Imana are you sure busabane bwawe n'Imana bushingiye kwiriza ubusa so unyumva gutyo uvuga ta none ari kwataka kwiriza ubusa wewe you see nje nta kibazo mfite uko ubitekereza ariko be careful irinde nkuko Gamaliel yavugaga utaza gusanga waragize icyo uzamura kurusha Kristo. Kristo ni munini bingana iki mu buzima bwawe. Ngo niyo kibazo. Ikibazo si ukurya. Ikibazo si ibiryo urya. Ikibazo ni Kristo utazi. Ikibazo ni Kristo utuzwe. Kandi Yesu ntabwo abyigwa n'ibiryo. Ibiryo si ikibazo kuri Kristo Yesu. Biravuga ngo ibyo kurya ni iby'Imana. Ndana nayo ni ibyo kurya ibyo byose Imana izabiha. Donc ibyo si cyo kibazo. The issue is are you eating of Christ? Uri kurya Kristo umunsi ku wundi. That's the problem. Kuko niwe mutsima wagenewe ubugingo bwacu. None akafekta n'imibiri yacu n'ubuzima bwacu bwose. Kuko niwe bugingo bwacu niwe buzima bwacu. Ubushya dufite nyuma y'urupfu n'umuzuko. Sicyo ndi kwerekana n'iki? Umuntu akomezwa mu mwuka n'ibyarya. Nagakomera mu mwuka kuko yicishije inzara mu mubiri. Ngira ngo icyo ngicyo nicyumvikane rwose. Now ese fasting ubwabyo nko navuze fasting kwiriza ubusa fasting ntabwo ari kwiriza ubusa kubyibiryo gusa no fasting bivuze abstenir kwifata muri makeya ntabwo ari rero kwifata kubiryo gusa oya ni mu buzima it's like you live a life n'ubuzima my kandi aho ni umva ko mvuze kwifata sina wifata aho ngaho
the more ubugingo bwe bugaburirwa ibyo kurya by'ubuzima uzavumbura ko atari nawe wifasha ahubwo ufashwe uri mu biganza bye ni ugufashe so sinawe umufashe iyo ushobora kufata igihe cyo gushaka gusabana n'Imana you set some time aside ukitandukanya n'urusaku rw'ibintu byinshi babikuzengurutse ukajya ku ruhande kugira ngo usabanemo n'Imana na muri uko gusabana n'Imana ushobora kuhaguma nubone n'umwanya wo kurya cyane uje no kurya ubwo ngende gushaka kuvuga ngo nibi ibintu byose tubishyira ngo sinariye ngo kubw'ibyo nirije abantu benshi biyicishije inzara nago biyirije ibyo ni ibintu bibiri bitandukanye ari kwiriza ubusa no kwicisha inzara z'abantu icyo bakoze biyicishije inzara so niba ari kwicisha inzara benshi barabikora but fasting is more than the fact that you did not eat kwiriza ubusa birenze ukuba n'igikorwa cy'uko utariye ushobora no kuba you are busy uhuze uri mu bintu bituma wenda uri gusabana n'Imana cyangwa ibindi kibagirwa no kurya lost in his presence or in his in the ministry or whatever ibyo byose waba urimo and you not eat kandi nturye kandi utari gutekereza ngo he sinariye no you are wajya kuko ndamutse ari cyo kintu cyonyine turi kuvuga umwahita mbibona kuva mu isezerano rya kera kugira mu isezerano rishya nta numwe byigeze bibera ikibazo nk'uko benshi babitekereza Mose yazimiriye mu bwiza nibyo ntago yateganya ngo ngiye kumara iminsi 40 ngo ngiye kumara iminsi 7 oya yazamutse ku musozi ubwiza buramutwikira azimirirayo yongeye kuva iyo minsi ishize ni na invitation iva ku mana si n'igikorwa cy'umubiri ubwo bwiza buramutwikira ni yatsonzaga ngo otherwise wanapfa icyo kandi nacyo ni ikimenyetso kikwereka ko tutarinjira muri gloire bwa bwiza bwaho nibyo kurya by'umubiri tubona yuko bitari necessary kuko ubu turacyari ku rwego rwaho utari yahubwo wapfa ni dimension turiho ariko hari izindi nzego zirenze kuri ahangaha izo kandi irinde kuzivuga ukuri kuri ngo kwiriza ubusa birenze kwicishaza ariko niba intego ari ugusabana n'Imana no gukomeza umuntu wewe imbere akomezwa no kurya ibyo kurya byamugenewe simple icyo rero nicyo kuye gushyiraho umutima no gufungukira cyane bitazasoza kwiriza ubuza ari umuhango ukora ugira ngo Imana ikugirire impuhwe nireba uburyo babaye so you think ushaka kumvisha Imana uburyo babaye utekereza ko itabizi utarabumbura n'akantu utaranabitekereza ntukeneye kwihombarika imbere y'Imana kugira ngo ukabye ugerageze kuyumvisha no gukura attention yayo no we ahubwo reka nkwereke kiba kiri ikintu kiba hano you see Imana iba muri twe data aba muri twe akenshi hari igihe uba ufite urusaku rwinshi uzimiriye muri byinshi utari kubiha attention utari guha Imana attention donc focus uzimiriye muri byinshi ugahitamo gusa nawe ukuye attention yawe ku biryo ku bantu ku ngendo ku rusaku ukavuga uti uyu munsi I want to focus kugira ngo n'experimente icyo nsanzwe mfite data uri hano ya presence y'Imana ihorana nawe ariko ukabuta yumva kuki se abantu ngo babyumva gake ngo iyo basenze baramije bagira ngo nibwo biza sibwo biza nibwo we witandukanije cyangwa usa naho noneho ubihaya akanya so biba bihari teka nuko tutabiha akanya kenshi so you can ushobora kureka kufokasinga ku biryo nabyo niba biri kugutakariza umwanya cyangwa biri kuku bishobora guhinduka hindrance nibyo kurya bishobora guhinduka hindrance ibyo byose bishobora kuguhindukira ikibazo ugashaka kugira ngo ufokasinge ku bumana buri imbere muri yo ku bumana ku mana ubwayo iri hamwe nawe ukumva presence ye ugashaka kumva ijwi rye n'ibindi n'ibindi
so ndagira ngo wumve ibyo rero iyo iyo wifashe habari ku bintu ingendo rusaka ibyo wahoragamo gahunda zawo zishyize nako nukwiriza kuko icyo ukoze uri abstenye bisa nkaho ibyo bintu ubitaye ubyigije hirya kugira ngo ufocusing ariko igitekerezo cyo kwiriza ubusa cye kuba icyo kwicisha inzara ngo utekereze ko hari icyo bizakumarira reka kize cyuzuye kandi intego ibe umuntu wewe w'imbere akeneye kubakwa no gukomera kugira ngo n'uwe nyuma akomezwe. Shalom, shalom. Gusamaga mahora mbana make sindovuge nk'uko bikwiye.